Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo umuvandimwe. Uyu munsi rero tugiye gutangira ikiganiro gikomeye ku mubyeyi Bikira Mariya. Uyu mubyeyi tugiye kuvuga kandi tuzamuvuga igihe kirekire, ni umubyeyi ukwiriye kuvugwa. Nongere nibutse yuko Bikira Mariya ari umubyeyi uri mu myemerere yihariye ya Kiliziya Gatolika. Ntabwo mu yandi matorero bamwubaha nk'uko muri Kiliziya Gatolika bamwubaha. Mbere yuko muvugaho rero birambuye rwose, ndagira ngo nongere mbibutse aho twatangiriye, maze tumenye naho tugeze. Burya ngo utazi aho ava ntamenya n'aho ajya. Uyu mubyeyi rero tumugezeho, uretse ko tutamugezeho uyu munsi n'ubundi tuba turi kumwe nawe, ariko tugeze ku kiganiro kimureba duhereye hehe. Twatangiye twibwira abavandimwe twahuriye nabo kuri YouTube kandi barahari rwose. Hanyuma rero turakomeza tuganira nabo, ariko mu kuganira nabo mu kubibwira tubabwira aho izi nyigisho zaturutse ko ari ku ngabire ya Yezu. Ingabire Yezu yatanze akayimpa ku bushake bwe mu gihe ashaka, ariko ambwira yuko izakorera muri Kiliziya Gatolika, ko nzayikoresha ndi umukristo Gatolika, ko ntagomba gusohoka muri Kiliziya Gatolika. Ibyo byatumye rero ansobanurira byinshi nashidikanyagaho mu kwemera kwa Kiliziya Gatolika, nubwo nari umukristo Gatolika ariko hari ibyo ntasobanukirwaga. Byatumye rero Yezu anyegera arabinsobanurira, kandi ambwira ko nzabibwira n'abandi. Ubwo rero iyo ndi kugerageza kugusobanurira, mu by'ukuri mba ndi mu nshingano Yezu yampaye. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, mba ndi kuguha ibisobanuro we wenyine yanyihereye. Ntabwo ari byo ndota, ahubwo nibyo we yampaye kuguha. Nongere mwibutseho gatoya uko nabivuze. Hari igihe cyageze ukwemera kwanjye muri Kiliziya Gatolika nyine kuratsikira. Ntabwo kwaguye, ariko kwaratsikiye cyane, kugeza aho mbese numva ntemera byinshi mu byo Kiliziya Gatolika yemera kandi yigisha. Ndabihakana rwose, nkumva mu mutima wanjye ntabwo bihagazemo uko Kiliziya Gatolika ibyemera kandi ibyigisha. Ubwo ni ubuhamya rwose bw'ibyambayeho. Hanyuma rero Nyagasani Yezu yaje kunsanga muri icyo kintu kimeze nk'urujijo cy'icyezezi, ankuramo anyereka urumuri. Anyereka urumuri ate rero yankuyemo, arambwira ati rero guhera uyu munsi ngiye kugusobanurira iby'ukwemera Gatolika kandi ntuzakuvemo. Ubwo rero yansobanuriye byinshi, akaba ari nabyo tugiye gukomeza tuganiraho. Twabiganiriyeho, ariko ni nabyo tugikomeza tuganiramo bavandimwe. Kuba rero tugeze ku mubyeyi Bikira Mariya, ntabwo ari we twatangiriyeho, hari inyigisho zabanje, ariko uyu munsi niwe tugezeho. Kandi mbere y'uko twinjira mu kiganiro nyirizina, ndagira ngo nshishikarize buri wese waba ufite umuvandimwe udasobanukiye ku bya Bikira Mariya, waba se afite gushidikanya ku mubyeyi Bikira Mariya, mbese ikibazo icyo ari cyo cyose waba ufite ku mubyeyi Bikira Mariya, ndahamya neza ko ikiganiro tuzagira kuri we kizarangira umaze gusobanukirwa byinshi, ndetse uvuye no mu kintu cyitwa kumupinga, kumunnyega no kumwima icyubahiro akwiriye nk'umubyeyi w'Imana. Muvandimwe wanjye nkunda rero, gira amahoro ya Kristo. Ndi umumararungu Marie Louise.
muvandimwe wanjye nkunda rero, mbere y'uko dutangira kuganira kuri Bikira Mariya, ko tumufiteho byinshi cyane tuzavuga byinshi pe, ari muri rozari yose dushobora kuvuga kuri Bikira Mariya, ishapure y'ububabare burindwi bwa Bikira Mariya, ndetse n'inzira y'umusaraba Bikira Mariya ayigaragaramo cyane. Tuzagera ndetse dusubire no mu bisingizo bya Bikira Mariya, aho twari tugereye. Ubu ni ukuvuga ngo tugiye kugera aho twari tugeze cya gihe mbere y'uko twinjira kuri YouTube. Ndagira rero ngo mbwire abavandimwe ntimwese nimukomere kandi mwishimire ko umubyeyi wacu amenyekana ku isi yose, kuko akwiriye kumenyekana. Erega niwe dukesha agakiza. None se yadaha Yezu kuba umuntu, Yezu yari kuducungura ari umuntu? Erega Yezu yariho na mbere y'uko abaho aza mu nda ya Mariya, yariho pe, ariko ntiyahisemo gufata iyo kamere y'ubumana ngo ariyo aza kuducunguza, ahubwo yafashe kamere muntu. Iyo kamere muntu rero yayikomoye ku muntu. Uwo muntu wahaye Imana kamere muntu rero ntabwo ari umuntu usanzwe, si njye si wowe, ni umubyeyi w'Imana. Ntabwo rero ari umuntu woroshye. Niyo mpamvu iyo muri Kiliziya Gatolika tumwubaha, ntabwo tuba dukora amakosa na nubwo tuba dutana, ahubwo akwiriye kubahwa. Ko ntushobora kuvuga ngo ndubaha Yezu nirengagije Bikira Mariya, ntabwo bishoboka. Nawe uri umuntu waza akakubwira ati nyoko ndamwanga rwose ariko wowe ndagukunda. Ndahamya neza yuko wavuga uti urambeshye, udakunze mama se wankunda uti? Ntabwo byoroshye rero kuba wakunda umwana ngo usige nyina, kimwe nuko utavuga ngo ndikundira nyina umwana mwihorere. Iyo wagiye muri uwo muryango ukunda umwana na nyina ndetse na se, haleluya, cyangwa se ukabakunda bose yego, ariko wenda ukagira umwe uvuga uti ndushaho kumwisangaho. Buryo muganiriza, hari igihe burya bibaho ko umuntu ajya mu rugo rw'ahantu akavuga ati nashakaga runaka, kuko ari we wumva uri bwisangeho kurusha abandi. Uwo runaka rero wisangaho kurusha abandi niwe uganira nawe, ukaba ari inshuti yawe, ariko bitavuze ko famiye yose abandi ari abanzi bawe. Oya, ntabwo rero wakabaye uvuga ngo nkunda Yezu ngo ariko Bikira Mariya simwumva, ngo nta nubwo mukunda ngo uriya mugore ngo oya. Nta nubwo wakabaye uvuga ngo nkunda Bikira Mariya ngo Yezu simwitayeho, oya. Nta nubwo wavuga ngo nkunda Imana Data ngo Yezu ngo na nyina ni akazi kabo, oya. Bose hamwe kuko bari mu rukundo rw'Imana. Mu by'ukuri rero muri Kiliziya Gatolika tugira indirimbo nyinshi, tugira ibisingizo byinshi, ngo ibisiza n'imisozi bitaratangira kuremwa, Imana yari igufite mu bitekerezo byayo. Ubwo rero Imana yari ifite Bikira Mariya mu bitekerezo byayo, kuko Bikira Mariya arakomeye cyane, arakomeye mu mugambi w'Imana, arakomeye pe. Imana yararemye rero ubusitani ibushyiramo Adamu na Eva, bavanywemo no gusuzugura Imana. Hanyuma bwa busitani rero bamaze kubuvamo, Imana yahise yohereza abamarayika b'abakerubimu kurinda igiti cy'ubugingo. Cya giti cy'ubugingo rero cyaje kwigaragaza mwene muntu akiryaho, atari uko mwene muntu abaye intungane koko, ahubwo kubw'impuhwe z'Imana. Izo mpuhwe z'Imana rero kugira ngo zirasire kuri mwene muntu zanyuze kuri Bikira Mariya, abyara Yezu. Yezu araza aratwitangira, yitangaho igitambo kitagira inenge. Kuva ubwo rero turababarirwa. Iryo ni ihame ridakuka, nta nubwo dushobora kubihindura, niko kuri kw'ibyabaye. Birashoboka ko utabiha agaciro, ariko uyu munsi tugiye kugerageza kumva Bikira Mariya uwo ari we. Mbere y'uko rero tujya kwa Bikira Mariya, kandi hari ikintu nshaka kongera kukwibutsa. Twaganiriye ku kwemera Gatolika, twaganiriye ku masengesho yo muri Kiliziya Gatolika, tuganira ku masakaramentu yose, tuganira ku isengesho ryo gushengerera, tuganira ku kubaha ibitagatifu,
tuganira ku mashusho matagatifu, tuganira ku kubaha amabonekerwa cyangwa amabonekerwa muri rusange, hanyuma tuganira ku kimenyetso cy'umusaraba, urusange rw'abatagatifu, purigatori. Nuko turakomeza turaganira tugera ku buryo Yezu Kristo avuga, kugira ngo twumve ko buri wese afite uruhare ku giti cy'ubugingo cyaduhawe ku buntu. Ubwo rero uyu munsi tugiye kuri nyina w'Imana, nyina wa Yezu watubyariye ubugingo buhoraho. Kugira rero ngo tumuvuge, tugiye guhera ku ibukiro rya mbere mu mibukiro yo kwishima uko yabidusobanuriye. Bikira Mariya rero kumuvuga biragoye kandi ni ibintu bikomeye cyane, kuko ni umubyeyi wihariye. Ariko tugiye kugenda buhoro kuzageza ubwo tuzagera ku bisingizo bya Bikira Mariya, uzagenda wumva Bikira Mariya uwo ari we. Iyibukiro rero rya mbere mu mibukiro yo kwishima, marayika Gaburiyeli abwira Mariya ko azabyara umwana w'Imana, dusaba inema yo koroshya. Ubwo rero ni ukuvuga ngo aha ni naho Bikira Mariya agiye gukesha bwa bubyeyi na cya cyubahiro kiruta icy'abandi bagore bose, yahebuje abagore bose umugisha. Uwo mugisha rero yawukuye kuri uyu munsi marayika Gaburiyeli aza kumubwira ko azabyara umwana w'Imana. Ntabwo rero wavuga Bikira Mariya wirengagije iyi nkuru ya marayika Gaburiyeli. Oya, reka niyo ya mbere, kuko Bikira Mariya ariho ari utarasamanywe icyaha, mbese yavutse nta nenge, ibyo byose biba biriho. Ariko ntitwabimenya kuko ntibyari bizwi, ahubwo byamenyekanye ubwo Imana yamuhisemo ikamugira ikirenga mu bandi bagore. Haleluya. Ubwo rero tugiye gusoma inkuru nziza y'Imana iza mu bantu, ntibyagombaga kwibagirana, sibyo? Ndahamya ko ibyo nta muntu n'umwe utabyemera atyo, kuko ntiyagombaga kwibagirana cyangwa gusuzugurwa. Umumarayika w'Imana yaratumwe, ibyo yatumwe mu ijuru bitera ibirori bikomeye. Impanda yaravuze, isi ihinda umushyitsi, ubwo umwana w'Imana yari amaze kwiyemeza ko agiye gutabara mwene muntu wari ugiye kurohama. Icyo gihe isi yari igeze kure, kandi nubwo mu mugambi w'Imana harimo gutabara abantu, na Yezu ubwe ntiyari azi igihe ibyo bizabera, kuko byari hehe? Mu ibanga ry'Imana, mu mugambi w'Imana bwite. Ndakubwira uko byagenze. Ndakubwira nk'umuntu wari mu isi, ariko kandi nk'umwari w'Imana warateguriwe mu isi kwakira Imana. Ubwo ni Bikira Mariya uri kutuganiriza. Iryo jwi rya marayika ryarantunguye kandi ryarankanze, kuko numvaga ndi ubusa imbere y'Imana. Nubwo mu masengesho yanjye ntawemaga gusabira umuryango w'abana b'Imana, ariko kandi sinumvaga ko nkwiriye kuba umwari w'Imana. Ndagira ngo nkumenyeshe ko nafataga igihe gikomeye cyo gusenga, nsaba icyo numva nshaka, naba nangiye isengesho nkumva ijwi riturutse mu ijuru ngo wisaba Mariya, kuko ibyo usaba warabihawe, ahubwo shima kandi witegure, kuko ngiye kugukorera ibitangaza. Sinigeze nsobanukirwa ibyo ari byo, gusa numvaga nishimye mu mutima kandi nkazirikana ko Imana ifiteho umugambi, ariko sinari nzi ko ari uwo kuzabyara umucunguzi. Bavandimwe, natwe dusenga twumva ko Imana idufiteho umugambi, dusabana nayo, ariko ntabwo tuba tuzi ngo imbere bizagenda biti. Mariya rero iki gihe ari kutubwira igihe ari umuntu nkatwe, akiri umukobwa w'umwari wasabwe na Yozefu. Kubera kandi ko muri icyo gihe hari byinshi bitera kwibaza, igihe cyari kimaze kuba kirekire abantu benshi basenga basaba Imana ngo mu bakobwa babo havuke uwo mwari w'isugi, kuko byari byarahanuwe. Bivuga ngo ibyahanuwe byari bizwi.
kandi narabikubwiye, uzongera usome uko nabikubwiye ubuto bwanjye, uzasanga ko nari narahishuriwe kuva kera uwo mugambi w'Imana, ariko ntabwo nari nzi uko bizagenda. Hari ubwo iteka nabibonaga mu marenga cyangwa mu nzozi. Za nzozi rero twagiye tuganiraho. Mu by'ukuri iyo Imana igiye kugukorera ikintu ntabwo igutungurira guteguza. Mariya rero yarateguzwaga, ariko agateguzwa nk'umuntu ntamenye icyo Imana ishaka kumubwira. Igihe cyarageze nsenga nk'uko nari nsanzwe nsenga, nahuze ahubwo mugiye mu ijuru. Nahinze umushyitsi kandi numvise umuriri waje mu nzu aho narindi, maze mbona umucyo uratangaje, maze mbasha kwibonera ubwanjye mu ijuru uko ibirori biri gutegurwa. Naribajije, ntese Mana ko ntacyo utankoreye, ubu noneho se ugiye kuntwara? Kuko nari nzi ko umugambi w'Imana ari uwo gukiza abantu, ariko sinari nzi uko uwo mugambi uzagera kuri mwene muntu. Ndakubwiye ngo iby'Imana ni ibanga, kandi ujye wishimira ibanga Imana ikumeneye, kandi ujye ugumana ibyo ngibyo. Ntugashake kuyibaza byinshi, kuko Imana ivuga ibyo ishaka. Ntugashake gushimuza Imana no kuyibaza byinshi, ibyo ikubwiye ujye wakira ibyo. Kandi njya mbona ko mutinyuka. Ikuzo ry'Imana rirahambaye, ariko ngakunda ubujiji bwanyu, kuko mwebwe mu bujiji bwanyu mutajya musobanukirwa ikuzo ry'Imana. Nanjye ryangezeho ngira ubwoba. Nahinze umushyitsi ndatitira, ndavuga nti noneho igihe cyanjye kirageze, kuko nahise mubwira nti niba igihe cyanjye kigeze urantware ntandavuye, kuko nari nzi ko igihe kigeze. Natunguwe n'iryo jwi ryambwiye ngo ugiye kubyara umwana w'Imana. Numvise nikanze kandi nagize ubwoba cyane, nibaza nti uwo mwana w'Imana, iyo Mana ndeba umwana wayo namubyara nte? Ndi igiki? Ndinde njyewe kugira ngo mbyare uwo mwana w'Imana? Ndireba nsanga ndi ubusa, ngasanga ndi umuja w'imburamumaro. Muribuka ko navuze ngo dore ndi umuja wa Nyagasani, kuko nibonaga ntacyo ndicyo. Ndavuga ntese ibyo bizashoboka bite? Byashoboka bite ko nta mugabo mfite? Nubwo Yosefu yari ahari, ariko nta rukundo rw'umugore n'umugabo twari dufitanye urukundo rwa kivandimwe. Ntabwo twigeze twanduza imibiri yacu, kuko nari isugi. Maze marayika aransubiza ati, imbaraga z'Imana zizagutwikira, niyo mpamvu uzabyara azaba umugenga wa byose. Ndireba mwana wanjye, iyo ubisoma wumva ari ibintu byavuzwe gutyo, ariko byari bikomeye, kuko ibyavugwaga byose narabibonaga. Ariko nibonye ukuntu ndi umuja w'imburamumaro, ndavuga nti dore ndi umuja w'Imana. Ese nahera hehe nanga ugushaka kwayo? Ibyo uvuze nibingirirweho. Namwe rero mujye mwakira ugushaka kw'Imana. Iyo filime narayirebaga, ibyaberaga mu ijuru narabirebaga, ariko kandi byari bikwiye kwakira ugushaka kw'Imana, nubwo nabonye ko bikomeye cyane. Akimara kubimbwira nahise mbona ikamba rikomeye cyane mu biganza by'Imana, mbona ritegereje kwambikwa umugore uzabyara umwana w'Imana, ari we jyewe. Ndavuga nti mbese unciye iki Nyagasani, kugira ngo mpindure ikirezi mu bandi bakobwa? Dore guhera ubu amasekuruza yose azanyita umuhire, kuko nabonye ko mpiriwe bikomeye, kuko nyir'ububasha yangira ibintu by'agatangaza. Nanjye nta kindi nzakora uretse gusingiza izina rye. Izina rye ni ritagatifu, kandi abamutinya abagirira impuhwe. Nta kindi yanciye uretse guca bugufi no kumutinya. Uko amasekuruza agenda asimburana n'amasekuruza, impuhwe ze zihoraho, kuko ntacyo yanciye nta n'icyo yanguze. Niba ugeze aho ngaho
ujye wibuka ibyo nkubwiye byose maze uvuge uti dusabe inema yo koroshya. Kuki woroshya? Kuki udasaba inema yo kubonekerwa? Kuki udasaba inema yo kumva ijwi ry'Imana nk'uko naryumvise? Kuki udasaba inema yo gutumwaho nk'uko natumweho? Kuki se ahubwo usaba inema yo koroshya? Koroshya bituma umuntu yumva ijwi ry'Imana. Iyo ugagaye ijwi ry'Imana ntiribona aho rikubita, rirakubita rigataruka, kuko ijwi ry'Imana narigereranya n'amazi asukwa mu ifu kugira ngo ivange maze ibe ikintu gifatika. Ariko iyo nema y'Imana iguye ku cyuma iguma uko yakabaye maze igataruka. Nawe rero ujye wiyoroshya, woroshye mu byo uvuga n'ibyo ukora, kugira ngo utavaho ugagara inema y'Imana igasanga ugagaye maze ntugire icyo uronka. Dusabe inema yo koroshya. Bikira Mariya aracyadusobanurira uburyo koroshya ari ngombwa mu buzima. Bagore mworohera abagabo banyu, bagabo mworohera abagore banyu, mwese mworoherane. Mworoshye Imana ibabwire, mworoshye Imana ibatumeho, mworoshye Imana ibiyereke. Mu koroshya, mu gutuza, mu guca bugufi, muzabona ikuzo ry'Imana nk'uko byangendekeye. Kandi abayitinya ibagirira impuhwe uko amasekuruza agenda asimburana n'amasekuruza. Imana ni nyampuhwe kandi ni nyiribambe. Iyo uvuga isengesho rya Ndakuramutsa Mariya, uba usubira muri aya magambo umumarayika yavuze, maze ijuru rigafunguka kugira ngo ubucungurwe bwinjire mu isi. Burya ni isengesho rikomeye, ntukarivuge urangaye. Rikora ibitangaza, ryirukana shitani. Mujya muvuga ngo shitani turayinesheje ishapure. Ntabwo muzi icyo muvuga, kuko shitani izi uburemere bw'ishapure. Iryo jambo ryamanutse rivuye mu kanwa k'Imana rinyuze muri marayika Gaburiyeli. Shitani biyikomeranye. Shitani yararyumvise ku nshuro ikurikiye iyanjye, kuko yumvise ihinze umushyitsi, ibintu biyikomeranye, ikavuga iti ndaciwe kambayeho. Iryo jambo ryarayishegeshe, kuko ryashenye amazu menshi yazamukaga ikuzimu, maze yose yiroha hasi, shitani isigara ku gasi. Iryo jambo ryayikozeho irabizi. Niyo mpamvu mbabwira ngo iyo muvuga ngo Ndakuramutsa Mariya, burya nkangukira kumva ibyo muvuze, ngahindukira bwangu ngo numve uwo mwana wanjye usubiye muri ya magambo yakangaranyije isi, ngasanga ari wowe. Ukayasubiramo inshuro 10, 20, 30, 40, 50, uti ishapure ndayirangije. Burya mba nkumvise, kandi mba nahagurukiye gukora icyo usaba. Mujye muvuga ishapure mutuje, muzirikane kuri iryo yobera uyu munsi n'ejo, mwumve uwo nabyaye ameze ate. Ngo niwe waje kwima ingoma ya se Dawudi, kuko Dawudi yari umwami ukomeye w'umuryango wa Isiraheli, kandi Imana yari yaragiranye isezerano n'umuryango wayo bitazawutererana bibaho. Ntabwo nigeze mba umwami, ariko kandi igihe cyarageze Imana intorera kuba umwamikazi w'isi n'ijuru. Aho niho nahereye nti niba ngiye kubyara igikomangoma, byanze bikunze nanjye ngiye guhirwa. Ariko nk'uko nakubwiye muri ya shapure y'ububabare 7, ibyo natekereje siko byagendaga, kuko nyuma yaho naje kubona ibindi bintu bisa n'ibigeragezo. Ntibitangaje rero kuba wabyara umwana w'isezerano ry'Imana, ariko ukabona umwana ahuye n'ibizazane byo ku isi.
ntabwo ari igitangaza rero, ahubwo mujye mumenya ko ari umugisha. Koko urahirwa niba umwana wawe asingiza Imana, urahirwa niba urugo rwawe rusingiza Imana, kandi imbuto yo mu nda yawe irahirwa niba usingiza Imana. Bikira Mariya amaze kutubwira ayo magambo yadutereye magnificat, turayiririmba kuko yaramaze kuyidusobanurira. Ubwo rero aya magambo niyo ajyanye n'iyibukiro rya mbere mu mibukiro yo kwishima, mu ishapule y'amibukiro yo kwishima. Ikaba rero ari amagambo akomeye yavuzwe na marayika ukomeye w'Imana kandi wari woherejwe n'Imana. Aha rero niho ububyeyi bwa Mariya cyangwa se ubuhangange bwa Mariya bwatangiriye. Mbere yari umukobwa w'isugi wasabwe na Yosefu, ariko amaze kubwirwa ayo magambo yahise ahinduka umukobwa udasanzwe w'Imana, yinjiye atyo mu mugambi wo gucungurwa kwa mwene muntu. Amagambo rero marayika yabwiye Mariya ni amagambo akomeye yari yatumwe n'Imana. Haleluya! Kuko Bibiliya iravuga iti marayika atumwa n'Imana. Haleluya! Ntabwo yaje yiyohereje rero, ahubwo yatumwe n'Imana. Aya magambo rero dusanga mu ivanjiri yanditswe na Mutagatifu Luka, umutwe wa 2, guhera ku murongo wa 1. Ndumva bikwiriye ko twayasubiramo, hanyuma tukazajya dukomeza kugenda tuganira, ariko tuzi umutwe w'amagambo tuvuga ni uwuhe. Kuko Mariya yari umukobwa usanzwe, ariko yaje kuba umukobwa udasanzwe. Ubwo budasanzwe bwa Mariya rero buturuka hehe? Mbere yuko tugera mu mutwe wa 2 havuga ivuka rya Yezu, reka tubanze twumve integuza y'ivuka rya Yezu. Kuko niyo yagize Mariya umukobwa udasanzwe, nyine no kubyara Yezu byamugize umukobwa udasanzwe. Ubwo ni umutwe wa 1, Luka umutwe wa 1 guhera ku murongo wa 26. Hahise amezi 6, marayika Gaburiyeli atumwa n'Imana mu mujyi wo muri Galileya witwa Nazareti, ku mukobwa w'isugi wari warasabwe n'umusore witwa Yosefu wo mu muryango wa Dawudi. Uwo mukobwa yitwaga Mariya. Kugeza aha ngaha turumva ko ari umukobwa usanzwe wasabwe n'umusore, ubwo no kuvuga ngo arageze igihe cyo kubaka, cyo gushaka, nuko marayika atumwa n'Imana. Marayika azi iwabo aramubwira ati, ndakuramutsa mutoni w'Imana, Nyagasani ari kumwe nawe. Yumvise ayo magambo arikanga, yibaza icyo iyo ndamutso ivuga. Marayika aramubwira ati, wigira ubwoba Mariya, kuko wagize ubutoni ku Mana. Dore ugiye gusama inda ukazabyara umuhungu, maze ukazamwita izina rya Yezu. Azaba umuntu ukomeye kandi bazamwita mwene nyir'ijuru.
Nyagasani Imana azamwegurira ingoma ya se Dawudi, azategeka umuryango wa Yakobo ubuziraherezo, ingoma ye ntizashira. Nuko Mariya abwira marayika ati ibyo bizashoboka bite kandi nta mugabo mfite? Marayika aramusubiza ati Roho Mutagatifu azakumanukiraho, maze ububasha bwa Nyirijuru bukubundikire mu gicucu cye, ndetse ugiye kuvuka azaba intungane kandi azitwa umwana w'Imana. Dore Elizabeti mwene wanyu nawe yasamiye mu zabukuru, uku kwezi ni ukwa gatandatu, kandi ubundi yitwaga ingumba kuko nta kinanira Imana. Mariya aravuga ati ndi umuja wa Nyagasani, byose bimbeho nk'uko bivuze. Nuko marayika amusigaho aragenda. Ngaya amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu, uragasingizwa Kristo. Dukomeze rero mu mutwe wa kabiri nk'uko nari maze kuhavuga, guhera ku murongo wa mbere. Muri iyo minsi Kayizari Augusto yaciye iteka ryo kubarura abantu bo mu bihugu byose yategekaga. Iryo barura rya mbere ryabaye igihe Kwirini yari umutware wa Siriya. Bose bajyaga kwiyandikisha buri muntu mu mujyi we. Yosefu nawe ava mu mujyi wa Nazareti mu Galileya ajya mu mujyi wa Dawudi witwaga Betelehemu yo mu Yudeya, kuko yari uwo mu muryango wa Dawudi, agira ngo abarwe we n'umugore we Mariya wari utwite. Nuko bagezeyo umunsi wo kubyara uragera, abyara umuhungu we w'imfura, amworosa utwenda, amuryamisha mu kavure, kuko nta wundi mwanya ukwiye bari babonye aho bacumbika. Ngaya amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu, uragasingizwa Kristo. Mbere y'uko rero Yezu avuka, Mariya yagiye gusuhuza Elizabeti, maze muri iyo minsi Mariya yarahagurutse agenda yihuta, ajya mu misozi miremire mu mujyi wa Yuda. Agera kwa Zakariya aramutse Elizabeti. Nuko Elizabeti yumvise indamutso ya marayika, umwana atwite yisimbiza mu nda, maze Elizabeti yuzura Roho Mutagatifu, arangurura ijwi ati wahebuje abagore bose umugisha, n'umwana utwite arasingizwa. Mbikesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye angenderere? Dore mbaye nyumva indamutso yawe, umwana yisimbizanye ibyishimo mu nda yanjye. Urahirwa wowe wemeye ko ibyo watumweho na Nyagasani bizaba. Nuko Mariya nawe aravuga ati umutima wanjye urasingiza Nyagasani, kandi uhimbajwe n'Imana umukiza wanjye, kuko yibutse umuja we utavugwaga. Rwose kuva ubu amasekuruza yose azanyita umuhire. Ushobora byose yankoreye ibitangaza, izina rye ni ritagatifu. Impuhwe ze zisesekarizwa abamutinya bo mu bihe byose. Yagaragaje ububasha bw'amaboko ye, atatanya abantu birata. Yahananuye abakomeye abakura ku ntebe zabo, maze akuza ab'intamenyekana. Abashonje yabagwirije ibintu, abakungu abasezerera amaramasa. Yagobotse Isiraheli umugaragu we, bityo yibuka impuhwe ze, nk'uko yari yarabibwiye abakurambere bacu, abigira Aburahamu n'urubyaro rwe iteka. Mariya yamaranye na Elizabeti nk'amezi 3 abona gutaha. Ngaya amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu, uragasingizwa Kristo. Aya magambo rero Luka avuga kuri Mariya, ntabwo wenda tuvuge ngo ntago ari menshi cyane, ariko ni menshi mu buryo bwayo kuko arahagije. Tuzayaganiramo igihe kirekire, saha honyine Mariya avugwa. Hari n'ahandi muri Bibiliya bagenda bavuga kuri Mariya, ariko uko tuzagenda tuganira tuzagenda twumva ko nta jambo na rimwe riri muri Bibiliya ry'imfabusa. Mariya rero mutoni w'Imana, niba marayika yaratinyutse kumubwira ati ndakuramutsa mutoni w'Imana, njye natinya kuvuga nte
ndakuramutsa mutoni w'Imana, uri umutoni w'Imana, uri umubyeyi w'Imana, uri nyina wa jambo, uri nyina w'itorero, uri nyina wa kiliziya, uri nyina w'ubucungurwe. Bikira Mariya, uri umubyeyi utagira uko asa. Ntabwo njya nirengagiza yuko mbere yuko Yezu amena amaraso, nawe wayamennye mubyeyi mwiza mu nzira y'ubucungurwe, kuko ntabwo wari kujya ku gise ngo ubyare kandi numara kubyara ntihagire amaraso asohoka, ntabwo byari gushoboka. Ayo maraso yasohotse rero ubyara umwana w'Imana yabaye amaraso ya mbere yamenetse mu gihe cy'inzira yo gucungura mwene muntu itangira. Mubyeyi Bikira Mariya rero wafatanyije na Yezu gucungura abantu, turakwinginze kugira ngo abatabyumva ubafashe kubisobanukirwa, natwe kandi abavuga ko tubyumva udufashe kubikundisha abandi. Twumve mubyeyi mwiza. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Bikira Mariya utarasama icyaha, urajya udusabira twese abaguhungiyeho. Mwamikazi wa Kibeho, udusabire. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.